Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi ku wa mbere tariki ya 22 z'ukwezi kwa kabiri 2021. Kuri iyi tariki kizi dusaba guhimbaza intebe y'ubutegetsi ya mutagatifu Petero. Petero intumwa yatoye Roma ho umurwa we. Bavandimwe, kwizihiza umunsi nk'uyu nukuzirikana ko turi mu muryango w'Imana ari wo Kiliziya, tukazirikana abayiyobora kandi tukazirikana ko Imana yanyuze mu bantu kugira ngo itugereho. N'uyu munsi iracyanyura ku bantu, iracyifashisha abantu. Abo yatoye rero tubasabiye umugisha, nyagasana bakomeze babe koko abashumba bamunogeye kandi tujye tubumvira muri byose. Turazirikana kandi n'abatagatifu Isabel, Margarita y'Cortoni, Pascasi na Papiasi. Abizihiza abazina babo mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turasanga amabaruwa ya mbere ya mutagatifu Petero intumwa, umutwe wa 5 umurongo wa 1 kugera kwa 4. Bavandimwe, ndinginga abakuru b'ikoraniro bari muri mwe habigira ari uko nanjye ndi mukuru kimwe nabo, n'umuhamya w'ububabare bwa Kristu, nkaba mfite n'uruhare ku ikuzo rigiye kugaragazwa. Nimukenure ubushyo bw'Imana mwaragijwe mutabikoreshejwe n'agahato, ahubwo mubigiranye ubwende nk'uko Imana ibishaka. Mukabyemera atari ukwishakira amaronko, ahubwo ari ukugira ngo mwitangire abandi. Bavandimwe, kuba umushumba ni ukuba umugaragu w'abandi. Byaba rero bibabaje nyagasani yarakuragije ubushyo bwe maze ukabukenesha ukaburumanza. Umunsi nk'uyu ni uwo gusabira abayobozi ba Kiliziya cyangwa b'amatorero kugira ngo Imana ibayobore. Imana yabatoye ari abantu basanzwe, Imana yabatoye ari abanyantege nke, ibyo yari ibizi. Ariko impamvu yabatoye ntabwo wowe uyizi. Imana yitorera uko ishaka, ikwitorera uwo ishaka, ikamutuma naho ishaka. Twe kubangamira rero umugambi w'Imana ku batuyobora, twe kubarushya no kubagora, ahubwo amasengesho yacu abaherekeze mu butumwa bwabo. Ariko kandi na buri wese muri twe afite uwashinzwe. Hari umuntu byanze bikunze utegereje ko umubera urumuri. Hari uwo uruta mu myaka, hari uwo uruta mu kwemera, hari uwo ubereye umubyeyi w'abatisimu, hari uwo watanze mu ikoraniro, hari uwo watanze mu kwiyegurira Imana. Abo bose bari inyuma yacu barakureba. Barakureba ngo ugire icyo ubamarira. Ese muvandimwe, niki bagusoromaho cyabafasha kubaho? Niki kintu kikuvaho gitunga abandi? Niki kintu kiguturukaho gifasha abandi? Buri muntu wese muri twe ahamagariye kwitanga kugira ngo abandi banezerwe. Ntimugategekeshe igitugu abo mushinzwe kuragira, ahubwo nimubere ubwo bushyo urugero rwiza. Maze igihe umushumba mukuru azigaragariza, muzahabwe ikamba ridashanguka ry'ikuzo. Hari igihe abantu bategekanisha igitugu maze ukagira ngo abantu barabumvira, nyamara burya iyo umuntu ategekesha abantu igitugu abandi bamwumvira kubera kubura uko bagira.
ntabwisanzure nawe urebe rero abantu ushinzwe niba bakwisanzuraho niba bakubwira ikibazo niba abantu bakubona bagatangira gutitira cyangwa bakihisha cyangwa ibyo uvuze byose bakabyemera ntabwo ari kigaragaza ko ubayoboye neza gukunda intamwa washinzwe n'ukuzegera ukazitega amatwi ntuzihutaze kandi ukumva icyo buri yose ikeneye dore ko intama yose yihariye ntayisa n'indi bene abo bashumba bameze gutyo bafata umwanya bagahagarara iruhande rw'intama ndetse zaba zanakomeretse ntibazitaze abo ni b'Imana ikunda kandi bazigamiye ikuzo ritazashanguka muvandimwe abushinzwe ntuzigere ubaba impamvu yo gusitara abushinzwe ntuzigere ubahutaza abushinzwe ntuzigere ubakankamira gusa ngo bakubaye kubera ko batinya uburyo wabahana bazakubahe kubera kugukunda turazirikana Zaburi ya 22 Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura ubushyo nyagasana aragiye ntacyo bubura hahirwa ufite imana hahirwa uwumve ijwi ryayo hahirwa uwitaza ibirura agakurikira umushumba mwiza naho ivanjiri turayisanga muri Matayo umutwe wa 16 umurongo wa 13 kugeza kuri 19 muri icyo gihe Yesu ageze mu gihugu cya Kayizareya ya Filipo atangira kubaza abigishwa be ati abantu bavuga ko umwana w'umuntu ari inde bavandimwe Yesu ntashaka ko tumukurikira buhumye hari abantu bakunda kugenda mu kigare kubera ko kanaka w'inshuti yanjye agiye muri rya torero nanjye ndagiye kubera ko kanaka w'inshuti yanjye asenga nijoro nanjye nzayasenga nijoro kubera ko kanaka w'inshuti yanjye akora ibi n'ibi nanjye ngiye kubikora bavandimwe buri muntu wese muri twe afite amateka yihariye n'Imana ni nayo mpamvu Yesu ashaka ko ukwemera kwawe kugufasha kumenya neza ukurikiye uwariwe Yesu rero yashaka ko abigishwa batera intambwe intambwe mu kwemera intambwe mu kwizera intambwe mu kumenya Yesu arababaza ati abantu bavuga ko ndindi baramusubiza bati bamwe bavuga ko ari Yohani Batista abandi bati kuri Eliya abandi ko ari Yeremiya cyangwa se umwe mu bandi bahanuzi yongera kwabaza ati se mwebwe muvuga ko ndindi mwebwe tubana mwebwe tugendana mwebwe dusangira mwebwe nitoreye muvuga ko ndindi bavandimwe Yesu ninde mu buzima bwawe Yesu umumenye ute mu buzima bwawe Yesu mutandukanye n'abandi ute mu buzima bwawe Yesu mubanye mute by'umwihariko mu buzima bwawe Yesu umukunda ute by'umwihariko mu buzima bwawe Yesu umumenya gute iyavuze Yesu umukurikira gute Yesu umwiha ute dukeneye buri wese kumenya uburyo abana na Yesu atamwitiranya na zabaringa atamukunda kubera ko kanaka senga nangireka nsenge kubera ko kanaka akora ibi nangireka mbikore ariko mu by'ukuri ukabikora ari ukwishushanya cyangwa se ari ukwigana Simoni Petero rero aramusubiza ati wowe uri Kristo umwana w'Imana nzima icyampa muvandimwe unyumva nawe ukamenya Kristo ko ari Imana nzima ukamenya Kristo Imana n'umucunguzi ukamenya Kristo umukiza wawe ukamenya Kristo ko yaje kukubohora Yesu yaramushubije ati urahirwa Simoni mwene Yonasi kuko atari umubiri n'amaraso byabiguhishuriye ahubwo ni data uri mu ijuru
iyo dukunda imana ntabwo ari ku bwacu ni impuhwe z'imana imana yaradukunze bihebuje iratwihishurira mu mwana wa Yesu Kristo ariko Yesu Kristo aje nawe aduhishurira imana data niyo mpamvu umuntu agira mu bintu byinshi akabirenga niyo mpamvu umuntu abasha gukunda imana katera intambwe buri munsi ntabwo ari ku bwawe ni ku bw'urukundo rwayo hari amagambo rero Yesu nawe yabwiye Petero ati ntabwo ari wowe wabimenye ku bwenge bwawe hari abantu bashaka kumenya imana ku bwenge bwabo ari nayo mpamvu abantu basigaye batazi imana ni uko bashaka kuyumvisha bwa bwenge bwabo bwonyine muvandimwe najya mubwire ko ubwenge bwawe bwonyine ni bukeya ntabwo bwagufasha kumenya imana y'ukuri imana tuyimenyeshwa na roho mutagatifu turayihishurirwa ku neza y'imana nushaka rero kwigira abamenya ukumva urabizi byose ibyo utakikiriza ubwenge bwawe ntuzapfa ubyemeye uzapfa utemeye muvandimwe saba imana iguha ubwenge bwayo nk'ubwo yahaye Petero agasobanukirwa ko Yesu ari Kristo umwana w'imana nzima nawe usabe roho w'imana guhishurire ibyo ubwenge bwawe butabona butakumva isi yibwira ko yihagije nyamara imana ihora ikwereka ko tutayifite ntacyo twakwigezaho Yesu rero yashimijwe n'iki gisubizo cya Petero maze aranamubwira ati noneho nkubwiye ko uri urutare kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye n'ububasha bwo mu kuzimu ntibuzayitsinda bavandimwe hari igihe twumva ko imana igomba gutora abantu b'intungane mbese nk'abo twebwe twayibwira nyagasani uriya we waribeshye ari kuriya uzamwitorere cyangwa se uriya waramutoye koko nibyo ariko imana ntabwo yibeshya imana yatoye Petero mu zindi ntumwa ntabwo yibeshye rero muvandimwe ntukazajye wiha kugira inama imana ngo yagombaga gutora kanaka cyangwa se izatore kanaka imana ifite ubwigenge busesuye yo gutora uwo ishaka kandi uwo yatoye izi mpamvu izanamukoresha mu buryo bwayo ngo ukore uko yatoye Petero si uko yari intungane mu zindi ntumwa ariko niko nyagasani yabyishakiye ati rero uru rutare urwo rutare nirwo nzubakaho kiliziya yanjye kiliziya ni y'Imana bavandimwe tujye dusabira kiliziya tuyikunde ntabwo ari iyacu nitubona n'intege nke ifite ntituzahangayike ngo irasenyutse birarangiye Yesu yatubwiye ngo nta mbaraga na nkeya nta bubasha bwo mu kuzimu buzayinyeganyeza buzayitsinda oya ni y'Imana kuko mu Kinyarwanda baravuga ngo uhagarariwe n'ingwe aravoma niba Imana ihagarariye kiliziya kuko uyu Petero ahagarariye Kristo wibwira ko ari izihe mbaraga zayisenya yaba ari isenyuka iba yararangije guhirima ariko noneho tubona ukuntu Imana igenda iyiherekeza mu miyaga n'imihengeri maze ikaba igihagaze nta kindi ihagazeho ihagaze ku bw'imbaraga z'Imana nawe kandi ni kimwe imbaraga z'Imana nizikubeshaho nawe uzakomeza utsinde kuko uguhagaritse n'umuntu ukomeye ni nyagasani ni Imana nzima Yesu kandi abwira Petero ati nzaguha imfunguzo z'ingoma y'ijuru icyo uzaba waraboshye munsi kizaboha no mu ijuru n'icyo wabahoye munsi kizabohorwa no mu ijuru nyagasani niwe ufite imbaraga zose ariko yazihaye abantu reka rero tubasabire dusabire papa wacu dusabire abayobozi ba kiliziya dusabire ba pasiteri bacu dusabire abatuyobora bose kugira ngo nyagasani abahe imbaraga natwe twirinde kubananiza nibavuga tubumvire twirinde kubavuga nabi twirinde kubatuka twirinde kubabeshya twirinde kubabera ibibazo cyangwa kubatera ibibazo inshingano bafite zirahagije
twikubagerekeraho izindi nyagasani rero abahe umugisha bose bayobora abandi kandi abaherekeze natwe atube hafi kugira ngo tubabere abantu bashobotse muvandimwe Yesu nawe aguha umugisha agukomeze mu kwemera kandi ibyiza byose abigusendereze urakabaho